bamuhakanyije bamubwira ko atabikora ahubwo atabikorera icyo ubundi abantu benshi bajya baducenege bakatubwira ngo ibyo bintu uri kwitsukira ntabwo uzabishobora ariko kubwizo mpamvu bituma tubikorera icyo ahubwo tukabikora n'icyajana tukabereka ko bya bintu twakoze burya twari tunabize ahubwo twari tunabishoboye iyo mpamvu dukora ibintu kandi tukabikora neza umuntu akubwira ati mana nyigasani ntabwo uzabishobora bigatuma tubikorera icyo niyo mpamvu nge mbikorera icyo bikagira bikaba ngeso bikaba umuco kandi dutangira tubyumva tukabirangiza babyumva mu gihe gito cyane abenshi baba batanatekereza niyo mpamvu tubikora tubikorera icyo mana sha tubikorera icyo mu kanya gato tugahita tukitwa ba wanted ubu muri imitsi ndi wanted ndetse ni William Rukuruzi Magnet Rwogera ibyananiranye twe nibyo dukora box cha ku rundi ruhande mbonye ari abapanuye tayara kakari kacitse ruguru bimeze bite byenda bite kagira hano kagira muri mutono katsa moto gacho fire ayo ni amasasu gacho Chitari yakavuye mu buvumo. Ngenda bite bose avayo. Abakinga bose basigaye bose mu bice. Basigara inyuma. Bose azamuka hejuru. Nawe bikorera icyo. Arabwira ati "Je dudu, kubera ko mwavuze ko ntareba, reka mbibire icyo." Dukore iki? Tugomba gucikana. Twirwanaho nk'ipfungwa. Nawe bikorera icyo. Nabo bari kuvuga ati "Ntabwo mwatwica, reka tubikorere icyo, kubera ko mwavuze ko tutabishobora." Magnet Rwogera sha ifirime ko duhuye koko.